arindwi. Amen. Nico gituma rero mbere ya byose iyo maze gusenga Imana. Haleluya. Nongeraho kuririmba kuko numva mfashwa. Kandi kuririmba hari ahantu bijya binkura. Hari n'ahandi bintereka. Imana ishimwe cyane. Nanone amen. Nanone amen. Kubera ko nasomye ijambo rirambwira ngubabaye nasenge Imana ishimwe cyane. Kandi uneserewe nagire gute naririmbe. Amen. Amen. Iyo tunezerewe rero bigaragazwa nuko twaririmbye. Yego. Kandi iyo tubabaye bigaragazwa nuko duciriye bugufi Imana tugasenga. Ibyo bintu uko ari bibiri rero ndabyubaha. Nubaha gusenga ikindi kandi nkubaha no kuririmba. Yego. Imana ishimwe. Aho ngaho njye mfashirizwamo. Yego. Iyo nasenze nkumva bigenze neza ndetse nazamura n'igihimbano cy'umwuka nkumva bigenze neza. Amen. Nanone amen. Mba numva nurutse umutima Imana ishimwe. Kubera ko hari ahantu byankuye iyo ngiye kure ndi mu bwihe hanyuma mbuze gihumuriza nshakisha uburyo bwose bushoboka nanyuze mu nzira zose zishoboka kugira ngo nshakishe icyatuma umutima wanjye wururuka. Yego. Imana ishimwe. Nuruhukiye mu gusenga no mu kuririmba. Amen. Nicyo gituma rero mba numva mfashijwe kandi nawe ufashwe. Imana ishimwe. Maze kurimba korasi ivuga ngo izina mazina yacu. Yego. Kandi Imana yacu twitayeho. Iyaba yavuganye natwe twitazaduha mu byago ndetse no mu makuba. Imana ishimwe cyane. Hanyuma ntabwo izaguhana aho uri hose. Kabone naho waba uri mu makuba cyangwa se naho waba wageze mu byago. Naho waba ushonje, naho waba waburaye, naho waba wabwiriwe, naho waba wambaye ubusa, naho wari imiryango yagutaye. Ntabwo izaguha. Imana ishimwe cyane. Iyera nihimbazwe. Amen. Abari kunyumva bahukiranye. Amen. Tuzamure Imana icyubahiro ko itazaduhana. Yego. Nimuhumure mu byago ndetse no mu makuba. Yego. Imana iri kumwe natwe. Yumuririmbye nawe arongera aramfasha. Araririmba. Sinzo kubigenza. Turabasuhuje abari mu bihugu bitandukanye, turabakunda kandi cyane mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu, kandi tubakunda uburyo ki mudusengera kugira ngo umurimo w'Imana ukomere. Hari abari muri Australia, hari abari mu Buhinde, hari abari mu bihugu bitandukanye, mu nkengero z'umujyi wa Kigali na hano, ndetse no na hano mu mujyi wa Kigali, kandi turabakunda cyane. Imana ibahe umugisha. Ndetse muzi yuko tujya tugera ahantu kure tukabazanira abavugabutumwa batandukanye, ndetse abafite ubuhamya batandukanye. Tugerageza uburyo ki tukazenguruka kuko abafite ibihamya ndetse n'abandi bafite kuko iyo babagezaho ubwo buhamya bakagezaho ubwo butumwa, hari ahantu mubasha kuva n'ahandi hantu mubasha kugera ku buryo bw'umwuka. Murako mubibona rero kuri kamera, dufite umukozi w'Imana kandi ukunda Imana, unezererwa Imana muri we. Reka tumwakire kugira ngo abagezeho iby'Imana yamuteguriye. Karibu mama, kandi turabakunda. Akoze. Amen. Amena. Nanone haleluya. Amena. Nanone haleluya. Amena. Nanone haleluya. Amena. Nanone haleluya. Amena. Amen. Amena. Abari kunyumva ndabasuhuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Yego. Ni Nyirasayimana Liliane uturuka mu itorero ry'akarere ka Rwamagana, paruwasi ni Rutoma. Yego. Umudugudu ni wa Rutoma. Yego. Imana ishimwe cyane. Amen. Nkora umurimo w'Imana uko nshobojwe. Yego. Kuko uko maswe gukora niko nkora. Imana ishimwe. Amen. Amen. Uhamagara wanjye ngo ndakuririmba. Ndi umunyamasengesho wabigize umwuga. Imana nishimwe cyane. Amen. Itekangire neza. Hari icyo yashyize ku mutima wanjye nacyo nkiganira n'ubwoko bw'Imana. Yego. Amen. Amen. Hanyuma rero mbere yuko dukomeza, ndumva nabanza ngasenga Imana kuko ijambo rirambwira ngo mbere ya byose Imana. Amen. Amen. Tugiye gusengana rero abari kunyumva, hanyuma dukomeze tuganira kuki Imana yashyize ku mutima wanjye. Yego. Mana data wa twese, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, duciye bugufi aya masaha, imitima yacu iguciriye bugufi cyane. Uri umwami n'umukiza, uri umunyembaraga,
uri umunyamaboko turakwizera kandi turakwiringira izina ryawe nirihimbazwe tugushimiye ko wabanye natwe mu myaka ishize waraturinze udukuraho tutagombaga kwikura aho imiryango yacu itari iri warahabaye uraturengera izina ry'Uwiteka Imana nirihimbazwe wabanye n'abera bawe bose mu nshe zose mu bihande byose wagiye ubana n'abera bawe ijambo ryawe riratubwira mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya ibice 23 murongo wa 23 ukavugira muri iryo jambo ukavugana natwe ukatubwira ngo mbese mwibwira ko ndi Imana ya hafi gusa nkari ni Imana yose ndetse na kure ni kutubariza muri iryo jambo twemera neza kuri Imana ya hafi aha turi ndetse ukaburi ni Imana ya hose aho tutabasha kugeza amaso ndetse na kure aha maguru yacu aya masata ari yakandagira aho naho habereye Imana icyubahiro kibi cyawe nubane n'ubwoko bwawe abari kunyumva Imana ishimwe cyane ubagire neza ubaho umugisha kuboko kwiza kw'Imana data wa twese kube kumwe n'abantu bawe bakurikije ijambo ryawe Imana ishimwe haleluya nuzu uganze utegeke ku buzima bwacu utegeke mu miryango yacu utegeke ku buzima bwa buri wese utegeke ku bari hafi n'abari kure impande zose uganze kukuri umunyembaraga urakose tugisenga tukinginga tubangama imbaraga zose ibyakumiriye gahunda mu izina rya Yesu tubangama umugambi wose waturuka kuri shitani mu izina rya Yesu ahubwo turaritse umwuka wera w'Imana kugira ngo abe kumwe natwe kandi akomeze kudufasha kuko ijambo rye nararisomye rirambwira ngo nshobozwa byose na Kristo unyimbaraga kubw'ibyo turasabye kugira ngo dushoboze kandi uduhe imbaraga kugira ngo dusoze icyo wadutumye Imana ishimwe cyane tubyambaje Imana mu izina rya Yesu Kristo amen izina amazina yacu itwitayeho yavuze kwitaza duhana mu byago no mu makuba Imana yacu izina amazina yacu itwitayeho yavuze kwitaza duhana mu byago no mu makuba Amen. Nanone amen. Nkunda kuririmba nabigize umwuga kandi biramfasha. Hallelujah. Imana ishimwe cyane. Kandi namaze kumenya no gusobanukirwa neza. Kuyo umuntu aririmbye abasenze karindwi. Amen. Nico gituma rero mbere ya byose iyo maze gusenga Imana. Hallelujah. Nongeraho kuririmba kuko numva mfashwa. Kandi kuririmba hari ahantu bijya binkura. Hari n'ahandi bintereka. Imana ishimwe cyane. Nanone amen. Nanone amen. Kubera ko nasomye ijambo rirambwira ngubabaye nasenge Imana ishimwe cyane kandi uneserewe nagire gute naririmbe amen. Amen. Iyo tunezerewe rero bigaragazwa nuko twaririmbye kandi iyo tubabaye bigaragazwa nuko duciriye bugufi Imana tugasenga ibyo bintu uko ari bibiri rero ndabyubaha nubaha gusenga ikindi kandi ngubaha no kuririmba Imana ishimwe aho ngaho njye mfashirizwamo iyo nasenze nkumva bigenze neza ndetse nazamura n'igihimbano cy'umwuka nkumva bigenze neza amen nanone amen mba numva nurutse umutima Imana ishimwe kubera ko hari ahantu byankuye iyo ngiye kure ndi mu bwihe hanyuma mbuze gihumuriza nshakisha uburyo bwose bushoboka nanyuze mu nzira zose zishoboka kugira ngo nshakishe icyatuma umutima wanjye wururuka Imana ishimwe nurukiye mu gusenga no mu kuririmba nicyo gituma rero mba numva mfashijwe kandi nawe ufashwe Imana ishimwe maze kurimba kora sivuga ngo izina amazina yacu kandi Imana yacu itwitayeho yera yavuganye natwe twitazaduhana mu byago ndetse no mu makuba Imana ishimwe cyane hanyuma ntabwo izaguhana uri hose kabone naho waba uri mu makuba cyangwa se naho waba wageze mu byago naho waba ushonje naho waba waburaye naho waba wabwiriwe naho waba wambaye ubusa naho wari imiryango yagutaye ntabwo izaguha Imana ishimwe cyane
iyera nihimbazwe amen abari kunyumva bavukiranye amen tuzamure cyane icyubahiro ko itazaduhana yego ni muhumure mu byago ndetse no mu makuba imana iri kumwe natwe yumuririmbye nawe arongera aramfasha araririmba aravuga imana ishimwe cyane haleluya amen nanone amen aravuga ngo kuko umwami Yesu ankunda ndamahoro arongera aravuga ngo kubw'imbabazi ze nyinshi ndamahoro imana ishimwe abantu bakundwa n'umwami wacu Yesu Kristo muzamuri imana icyubahiro kandi mwumve ko mugomba kuba amahoro yego amen amen imana yacu nishimwe yego nitwa Nyiransabimana Liliane nayo mazina nzwiho iwacu ariko ngira n'andi mazina iyo mwikaritsiye na mazina yo muzabukuru na mazina y'icyubahiro imana ishimwe hanyuma bajya bakunda kunyitira umwana wanjye w'imfura witwa Fisto ubwo bajya banyita mama Fisto cyangwa se batampamagaye mama Fisto bampamagara mama gakuru mfite abana babiri b'impanga imana ishimwe Yesu yagiriye neza amakubyara impanga n'ubuntu rero nagiriwe imana nihimbazwe iyo batampamagaye mama gakuru bampamagara mama gatoya hanyuma mfite n'undi mwana ukurikira impanga witwa Cyiza hanyuma bakampamagara mama Cyiza mfite n'undi mwana navuga ngo n'umuhererezi mugihe ntazi Imana izakora bitewe n'ubuhamya mbifitemo imana ishimwe wowe bakunda kumunyitirira mama bravo ikindi kandi abari kumurikirana ndi umuntu munini murambona nyine imana yangiriye neza ingura ku biro 40 inshyira ku biro 50 banyita kibonke kandi nanone ngira amazina menshi mwikaritsiye hari igihe ushobora kumva bavuze bati afande imana ishimwe kuko ndi umwe mu basirikare bo muri bataye 108 kandi mfite n'umugaba witwa Yesu Kristo imana ishimwe nanone amen hanyuma kubera ko iyo umuntu yabaye umusirikare ajya akora igihe cyagera agahabwa iranga ubwo rero ni ukuvuga ngo nanjye muri uyu murimo wa data wa twese nawe naherewemo iranga ndi umudiyakoni kazi ku mudugudu wacu aho bituma ku cyicaro cya paruwase imana niduha umugisha ngayo nguko mwirundoro wanjye nuwo kubankurikiranye bari kunyumva kandi imana niduha umugisha muri aka kanya ngize umugisha rero wo gutumirwa kugira ngo tuganire ku ijambo ry'imana imana ishimwe nzabona imana tv imana nihimbazwe amena rero tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana tuvugane kuki Imana yashyize ku mutima wanjye Imana ishimwe cyane ni byinshi mfite njyagira ubuhamya nkagira ijambo Imana nishimwe hanyuma icyumwuka amase gukora kuri uyu munsi hanyuma n'ikindi gihe tuzongera duhure twongere tuvuge ku mbaraga z'Imana ngiye kubagezaho ijambo ry'Imana mu mwanya w'iteka Imana duhaye kuri uyu munsi kugira ngo tuganire Imana nishimwe cyane nanone amen nanone amen tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya Rusi igice cyawo ni icya mbere turaganira kuri izi nkuru z'abantu babiri n'uyu mugabo Elimeleki n'uyu mudamu we witwa Naomi hanyuma turaza no kuvuga kuri izi nkuru z'abakazana be babiri umwe witwa Rusi n'undi witwa Orupa amen Imana ishimwe cyane amen Hanyuma reka dusome turahera ku murongo waho iki gice cya mbere gitabo cya Rusi igice ni icya mbere turahera ku murongo wa mbere turasoma amagambo make turimuka twongere tugende tugere kuri murongo wa 16 hanyuma uko umwuka w'Imana ari bidufashemo niko natwe turi ubasobanuye kuri izi nkuru z'uyu mupapa Elimeleki ndetse n'umudamu we Naomi tugiye gusoma mu izina rya Yesu Kristo titre y'amagambo cyangwa se umutwe w'amagambo uravuga ngo Elimeleki na Naomi basukira imo wawe. Murongo wa mbere. Mu minsi y'abacamanza inzara yateye mu gihugu, nuko umugabo w'i Betlehemu y'i Buyuda asuhukira mu gihugu cy'imo wawe. We n'umugore we n'abahungu be bombi. Amen. Kabiri. Uwo mugabo yitwa Elimeleki, umugore we yitwa Naomi. N'abahungu be bombi umwe yitwaga Mahaloni undi yitwaga Kiriyohoni bari Abefurayimu b'i Betlehemu y'i Buyuda bagera mu gihugu cy'imo wabo baturayo Elimeleki umugabo wa Naomi arapfa asiga abahungu be bombi barongora aba Mowabukazi umwe yitwa Orupa undi yitwa Rusi
bamarayo imyaka 10. Maze Mahaloni na Kiliyoni bombi barapfa. Uwo mugore yapfushije umugabo we n'abana be bombi. Dusimbuke tugere kuri wa murongo wa 16. 16 aravuze ngo Rusi aramusubiza ati winyinginga kugusiga no gusubirayo ngo ne kugukurikira kuko aho uzajya ariho nzajya kandi aho uzarara niho nzarara ubwoko bwawe nibwo buzaba ubwoko bwanjye imana yawe nizaba imana yanjye aho uzagwa niho nzagwa bahamambi nihagira ikinanukanya nawe atari urupfu uwiteka azabimure ndetse bikabije ame Imana nishimwe cyane tugiye kuganira mu minota itari mike kandi itari myinshi kwizi inkuru z'aba z'uyu mupapa Elimeleki ndetse n'umudamu we Nawomi Imana ishimwe ngo muri iki gihe muri iyi minsi inzara yateye muri iki gihugu cy'i Buyuda i Betelehemu kandi bari mu gihugu cyiza igihugu kiguwe neza igihugu kitajyaga kigira icyo kikenamo ariko birashoboka ko umuntu yaba ari ahantu heza ariko igihe cyagera akaza kuhatungurirwa n'uko ibibi bihageze bari mu gihugu cy'i Betelehemu twumva amakuru y'iki gihugu ngo cyari igihugu kijya kibonekamo ibyo kurya cyari igihugu cy'imitsima cyari igihugu kitajyaga kigira icyo gikenamo ariko nayo igihe cyarageze inzara iraterera muri icyo gihugu hanyuma imaze gutera uyu mugabo Elimeleki hanyuma abwira umudamu we Nawomi aramubwira ati rero birakwiriye dore inzara ibaye ndende muri iki gihugu none birakwiriye kumwaza tugahaguruka tukajya ahantu twumva ko hari ibyo kudutunga Imana ishimwe cyane babyumvikanaho bamaze kubyumvikanaho umugabo abwira umudamu we ati rero umudamu wanjye witegure ufunge udushoboka tugende utudashoboka utwihorere abwira n'abahungu be bombi arambwira ati bana bangiro birakwiriye ko duhaguruka kuko tuzi neza ko imbo wabo hari ibyo kurya Imana ishimwe cyane aho imbo wabo mbibutse ko cyari ikihugu cy'abanyamahanga hanyuma bahaguruka i Betelehemu mu gihugu cy'imigisha barangije baragenda kuko bari bagize ikibazo cy'ugu i Betelehemu havutse ikibazo cy'amapfa inzara iteye nta byo kurya biri kuboneka barangije baragenda kuva mu gihugu cy'imigisha ukajya mu gihugu cye kitari cy'imigisha ibyo ntacyo bitwaye birashoboka ko wagenda ariko wagera ukirindirayo ntutandukane n'isezerano ry'iwanyu ibyo birashoboka bo baragiye rero bamaze kugerayo babona rwose ibyo kurya birahari nuko ngo abana be bombi b'abahungu barangije ngo babenguka n'abakobwa b'abanyamahanga kazi Imana ishimwe baratandukira bamaze kubabenguka baranabarongora babagira abagore Imana ishimwe ndumva ijambo mvuze ni ijambo ryitse haleluya nta mabi nkose Imana arihimbazwa hanyuma bamaze kubashaka umwe ashaka umukobwa w'umunyamahanga akazi witwa Rusi undi nawe ashaka umukobwa w'umunyamahanga akazi witwa Orupa babagira abagore babana nawe muri icyo gihugu hanyuma iminsi ishize papa w'aba bahungu Elimeleki aza gupfa amaze gupfa kibi kibazo hanyuma indi minsi nanone ishize twasomye mu cyanditswe bibiri tubwira ko bari bamaze imyaka 10 nyuma y'iyo myaka 10 bahura n'ibibazo Imana ishimwe cyane hanyuma uyu mugabo amaze gupfa baramushyingura nyine bamushyingura muri icyo gihugu ubwo niko byagenze amen hanyuma abana bombi b'abahungu nabigiye kigeze umwe arapfa baramushyingura birarangira undi nawe abarapfuye biba birarangiye Nawomi ahura n'akaga gakomeye ndetse akagirana n'abakazana be bombi ariko igihe kigeze uyu Nawomi haza kumva amakuru y'uko iwabo i Betelehemu Imana yabagiriye neza Imana yabagendereye Imana nishimwe cyane yongeye ikabagarukaho kuko dufite Imana nubwo ijya yihisha ariko hari n'igihe kijya kigera ikihishura Imana ishimwe cyane nanone amen nanone haleluya Imana ishimwe cyane birashoboka amapfa yatera ariko umuci w'umugani yaravuze ngo iteza amapfa igiteza naho bahahira Imana nishimwe dufite Imana itagibura uko ibigenza igihe cyarageze kimaze kugera naho maza kumva amakuru yuko iwawe i Betelehemu Imana yabagiriye neza Imana yabagarutseho ikongera kubagenderera ibagushiriza imvura
imvura imyaka irera ubutaka bumera ibyo kurya imana nishimwe barahinga baresa bahinga ingano zirera bahinga amasaka rera bahinga ibishimbo birera birashoboka ko nabyo byahingwaga imana ishimwe kuko nabyo ni ibihingwa tujya tubona bahinga ibigori birera bahinga amashaza rera hanyuma za kumva amakuru y'uko iwabo Imana yongeye kubagenderera igatanga ibyo kurya mu gihugu cy'i Betelehemu mu Yuda Imana ishimwe harangije umubyeyi Nawomi yegeranya abakazana be bombi Imana nihimbazwe aho Rupa ndetse na Rusi harangije arabaganiriza arababwira ati rero dore ukuntu byandigendekeye rwose namwe murabona ukuntu byabagendekeye ariko nagira ngo mbatangarize ko numva ashaka gusubira mu gihugu cy'iwacu aha nahazanywe n'ikibazo aha mpazanwa n'ubushage none dore uko byandigendekeye Imana n'ubundi yangiriye ibisharira aravuga ati rero gikwiriye nuko nasubira mu muryango w'iwacu hanyuma nkasanga bene wacu murabona hano ntacyo nyamaze umugabo wanjye yarapfuye abana banjye barapfuye kandi namwe nitugumana nta kintu nzabamarira Imana nishimwe harangije arabegeranya birashoboka ko yaba arabashyize mu nzu abashyira mu cyumba arabaganiriza arababwira ati rero gikwiriye nuko nabasezeraho namara kubasezeraho nkasubira iwacu kubera ko namaze kumenya ko Imana hari icyo yakoze hanyuma namwe mugasigara mu gihugu cy'iwanyu nanone haleluya harababwira ati rero nimwigumira iwanyu muzongera mushake abagabo babatunge murabona ukuntu byangendekeye kandi ngize ngo ndababwira ngo tujyane wenda uwiteka ari cyo uzakora nongere mbyare nababeshye kuko naho nabyara uwo nabyara ntabwo yabatunga imana nishimwe cyane nanone amen nanone haleluya bankurikiranye haleluya bari kumva ijambo ry'imana haleluya mana ishimwe cyane mama Nawomi arangije agirana ikiganiro n'abakazana be bombi twavuze muri iri jambo babiri Rusi na Orupa ngo arangije arabinginga amaze kubinginga aranabasoma hanyuma amaze kubasoma Orupa we aramubwira ati saho nkuye rwose mabukwe mwiza urakoze rwose kuba unsezereye amahoro ngaho uzagira urugendo rwiza numvugo mbese z'abanyamahanga zimwe tujya twumva bavuga ngo bovu yaje birashoboka ko ariko yamubwiye Imana ishimwe arambwira tuzagira urugendo rwiza nanjye birakwiriye ko nsigara mu gihugu cy'iwacu hane hanyuma haboneka umukazana umwe wabaye intwari njya nkunda kandi nafatiyeho icyitegererezo witwa Rusi arangije abwira nyirabukwe amubwira ijambo ari ryo twasanze anga kuri uyu murongo wa 16 haramubwira ati rero winyingingira gusubirayo ndetse no kugusiga amubwira ijambo rikomeye haramubwira ati ubu tuvugana ndakurahiye imana yawe niza imana yanjye ubwoko bwe nibwo buzavuko bwanjye amubwira indahiro ikomeye haramubwira ati mabukwe nagira ngo ngurahire kandi nkubwire indahiro kandi nkomeshe haramutsembera haramubwira ati rwose reka mubwira n'iki gikurikiyeho ndetse uhereye umunsi ndemera kwimuka muri iki gihugu cy'imo wabo nkagukurikira kandi ubu tuvugana nagira ngo ngutangarize itangazo ivuga ngo imana yawe mwiza imana yanjye haramubwira ati kandi ubwoko bwawe niba buza ubwoko bwanjye harangije amubwira ijambo rikomeye haramubwira ati ikintu kizanandukanya nawe atari urupfu haravuga ngo uwiteka imana hazabibore ndetse bigize gute bikabije imana ishimwe cyane nanone amen nanone amen aha ni ho umuririmbyi azamurema igimbaro cy'umwuka haravuga ngo nimuze tunambe kuri Yesu na Rusi yanambye kuri Nawomi Nawomi mugiriraho umugisha Imana ishimwe. Amen. Nanone amen. Amen. Nanone amen. Amen. Nanone haleluya. Amen. Aravuga ngo ikintu kizanandukanya nawe atari urupfu uwiteka azarimore ndetse bikabije. Hanyuma Nawomi yumvishe ko umukazana we Rusi yamaramaje ngo aramureka. Amaze kumureka ubwo igikurikiyeho namwe muracyumva bahise bafunga amavarizi birashoboka wenda ko bari bayafite muri ibyo bihe nabyo birashoboka ubwo ibyo bakoreshaga nibyo baba bashyize tayari barabitunganya bashyiramo ibyabo byose barangije
ushatse kuvuga ngo ame mbese muri iminsi wowe nta majwi waba warumvishije akwinginga kurekura umusaraba imana ishimwe cyane ese iyo majwi niba yarakugeze warayahakaniye imana ishimwe nanone haleluya birashoboka ko hari ibyakwinginze ngo urekure umusaraba imana ishimwe cyane ariko uramenye nagira ngo ngutangarize itangazo ko uyu musaraba udakwiye kurekura kuko twamaze kumenya ko munsi y'umusaraba imana ishimwe cyane hariho harimo ubuhungiro aho harimo ubukiriro uwiteka nahimbazwe nusi yanze kurekura nyirabukwe haremera mu bakaramata bageze i Betelehemu batangiye kwinjira mu mirima y'uyu mwami witwa Bowazi batangira gukora umurimo wo guhumba hanyuma igihe kiza kugera Bowazi aza kumenya amakuru ko ari umukazana wazanye na nyirabukwe witeka nahimbazwe hanyuma amaze kumenya amakuru yuko yagendanye na nyirabukwe harangije aramukomorera haramubwira ati rero ntugahumbe ngo utahe utyo gusa ahubwo uzajya uza wegera umwe no kumuvure kubera ko yanambye kumunyamugisha imana nishimwe cyane nanone haleluya somye ijambo ry'imana rirambwira ngo nimwumva mukumvira musarye ibyisa byo mu gihugu ngo ariko nimwanga mukagoma inkota y'Uwiteka izabarya kuko akanwa k'Uwiteka niko kabivuga Uwiteka nahimbazwe imana nishirwe hejuru ndavugana nawe uri kunyumva Uwiteka naguha umugisha gutegera amatwi ijambo ry'imana imana nishimwe ugafata umwanya wo kumva ijambo ijambo ni ryiza Dawidi yavuze kuri iri jambo harangije aravuga ngo narindi ijambo rye mu mutima wanjye kugira ngo nagucumuraho ijambo ry'imana ni umucyo ijambo ry'imana ari inkomesi iri jambo nirigiraho rigukura niba wumva hari amajwi agiye akwinginga kugira ngo uve muri uyu murimo niba hari amajwi agiye akwinginga kugira ngo ureke agakiza ariko nagira ngo ngutangarize itangazo kuri iyi saha ngiye turi kuvugana nanjye hari ibyanyinginze biranyinginga ngo mbivemo ariko nagira ngo nkubwire ngo kuguma muri uyu murimo kuguma mu muhamagaro harimo ubuzima harimo imibereho harimo kwambara harimo kurya harimo kugubwa neza mu mpande z'ubuzima icyubahiro kibi cyawe nubane n'ubwoko bwawe abari kunyumva imana ishimwe cyane ubagire neza ubaho umugisha kuboko kwiza kw'imana data wa twese kube kumwe n'abantu bawe bakurikije ijambo ryawe imana ishimwe haleluya nuzu uganze utegeke ku buzima bwacu utegeke mu miryango yacu utegeke ku buzima bwa buri wese utegeke ku bari hafi n'abari kure impande zose uganze kukuru umunyembaraga urakoze tugisenga tukinginga tubangama imbaraga zose ibyakumiriye gahunda mu izina rya Yesu tubangama umugambi wose waturuka kuri shitani mu izina rya ahubwo turaritse umwuka wera w'Imana kugira ngo abe kumwe natwe kandi akomeze kudufasha kuko ijambo rye nararisomye rirambwira ngo nshobozwa byose na Kristo unyimbaraga kubw'ibyo turasabye kugira ngo dushoboze kandi uduhe imbaraga kugira ngo dusoze icyo wadutumye Imana ishimwe cyane tubyambaje Imana mu izina rya Yesu Kristo.